Gahunda yo kwita ku bagizwe ingaruka n'ibiza by'imvura byibasiye akarere ka Musanze irakomeje mu karere ka Musanze y'umwihariko ku murenge wa Busogo bakakanya abaturage bakaba bakomeje kuva aho bari baturakiye ubuzima bwabo mu kaga ndetse abaturage nabo ubwabo bakaba bavuga ko aho hantu hari habi ku buryo bari babangamiwe no kuba bahatura kuko hari habi hari imigezi ihinda ari mu mpinga z'imisozi ku buryo nabo bafite icyo babyivugiraho bagaragaza kuko ko ubuzima bwari bumeze nabi aho twari dutuye hari ahantu hari amanegeka hari habi cyane ku buryo mbese n'uwaharebeshaga ijisho n'ibi biza bitaraba yabonaga ari ahantu hari mu manegeka ibi biza biza noneho biri gukuraho niyo nama natanga ku bantu bakiri iyo bagiseta ibirenge rwose bagerageze bafashe leta natwe badufashe babe bava aho hantu habi kuko nta cyiza cyaho hari mu nkwangu mu manegeka gakabije hari habi cyane ntabwo nakondeshaga ariko nkurikije ingorane nari ngiye kuhabonera nahisemo kuhava abaturage bamaze guturwa kuri site ya Rubindi mu murenge wa Busogo aho zihari amacumbi y'abapolisi baravuga ko mu by'ukuri bishimye kandi bafite umutima utekanye bafite n'icyizere cyo kubaho kubera ko batacyumva inkangu zihinda ndetse n'imigezi itemba bari baturanye nayo ikiri ubuzima bwabo mu kaga Imana haradufashije kandi n'ubuyobozi nabwo buradufasha none ko bari kuduha ibyo kujya bakanatwerekana aho kuba ubu twose ubu twagiye mu mutuzo nta kibazo dukurikije uko turi bitewe n'uko leta y'ubumwe nyine kudufasha dufite icyizere kuko ubu nta muntu wagira impungenge yo kuza yagira ikibazo kindi kiremeye cyo kuvuga ngo yapfa cyangwa yagira ati ubu twe dufite icyizere uko biri kose Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ndagijimana Auguste Karima aravuga ko abaturage bamaze kumva neza ko gutura mu manegeka bishyira ubuzima bwabo mu kaga ku buryo bafashe icyemezo cyo kwivanayo bakaza kubimenyesha ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo bubafashe kuhimuka barizana nta muturage turi gukura mu rugo rwiwe ubwe yamaze kubona ikibazo afite ahatuye araza akanakwegera akavuga ati mfite ikibazo gikomeye cy'uko ndi mu manegeka ndashaka kuyava mu buse mwangira inama harimo abari kwivanamo bafite ubushobozi ukajya gutura handi abadafite ubushobozi abo ngabo nibo turi gufasha umunsi ku wundi umurenge wa Busogo n'umwe wagizwe ingaruka cyane n'ibiza kuko uretse injije zasenyutse zigera ku 184 zarangiritse ndetse 174 zikaba ziri mu manegeka kabije aho zikikijwe n'imigezi cyangwa zikaba ziri mu mpinga z'imisozi ku buryo igihe cyose zishobora gusenyuka bijyanye no gukurikirana ibibazo abagizwe ingaruka n'ibiza bahuye nabyo hirya no hino mu karere ka Musanze ndetse no mu murenge wa Busogo gahunda yo kubafasha bahabwa ibyo kurya ikaba ikomeje Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze.